ngiye nsanga nica ntaya umwana mwembe kwishura arapfa ngewe uranze yewa namashi Ewan, bad man, as the party. I'm going to call my sister. Then after murabure ku mugambi wanje nagezeho. Ndayariye wagwana. Yes, hello. My sister, bimeze bite se? Ewan, umugambi nawe unogeje wa kintu. Byaciyemo fresh sana. Ubwo gahunda nyine nabarabuye ko ari kwa kabiri nkahita mbakemura. Nzamukemura ruzungu kabisa nugira ikibazo. Sawa sawa naribi ubwo ngubwo nyine tu. Burambiko nakandi kantu wakinwe dore ngiye ibintu nabizgwezwe nye ruzungu. Okay. Kabisa. Rero ikintu gitumye mbahamagara. Ikintu gitumye muterana aha ngaha hari umuntu nzengereje. Hari umuntu nzengereje noneho angeza. Ndi kubona ikintu gisigaye gukorwa. Kuko nta kintu ntakoze. Ibyo nabashije gukora narabikoze ariko ndi kubona n'ubundi agiye kunganza. Ndagira mu mfashe nk'inshuti zanjye. Ni uwo muntu uzi. Nagakobwa karwaye imyati ngo kifuza kuba kara mu kazi kanjye kandi singashaka. Nta nubwo nabirota aba muri mu kazi wanjye. Ngo arwaye imyate Cyane rwose. umva ko nyine arwaye imyate no so umuntu yakirirwa kuzengereza. Ewana, my sister. Ohereza ubwo bwatsi wakintu ayo mafaranga ndakenera nkajya gukura ibikoresho ubone nkakemura umuginga. Subizi ni faster kabisa gira nari biyasunika akakanya ndi ready guhita mbikora ruzungu. Sawa sawa. Uwo yakirirwa guhangayikisha akagushyira kugwikira. Nago wabyumva. Se wajya uba umuntu mukuru. Erega baravuga ngo agaho kari kundi karahandurika. Ntago wakumva uburemere bifite. Wamwishe se washyizemo abagambanyi bakamwica. Ibyo nibyo nshaka kugera mu ngira inama. Musi kindi wakora iki? Ntacyo rwose. Nta yindi shuba rwose. Ko nta mugambanyi urimo hano se. Reka dufate umwanzuro. Mbona rero wowe. Ikintu uzamfasha. Sibyo? Nzajya nguhereza uburozi. Ariko utazibeshya ukabivuga. Bagufungira ahantu bagufungiye. N'urufunguzo barujugunya basinziriye. Ibyo ndabizi. Ndanguhereza uburozi hanyuma ubutware umushyira ko bimeze. Tubisezeranye? Turabyumvikanye? Ko ndeba ufite ubwoba. Oya winanirwa uyu mwana nanjye ndamuzi. Ko ndeba afite ubwoba. Ntabyo ubwoba ndamuzi ndamwizeye. Kamwizeye. Yete nawe. Akazi kawe nta kandi. Nta kintu kizakuvuna. Umva ntuzite buri muntu wese azita kubye. Ikintu uzamfasha nawe. Ukumva? Uzagenda wigira inshuti kuri ya mukobwa. Umwigireho inshuti umuganirize ariko iyo uri gushaka kwigira inshuti ku muntu akubwira utegereza ko akubwira utubanga twe kuko ubuze ikintu ushaka we nta kintu uvuga. Byihorere nawe nzagenda mucaca atumbwira kandi ndabizi ntabwo azanga kubimbwira. Zamwigira inshuti paka abimbwira ubikurikirane. Yateze sumuzi. Sawa reka nawe mpfe kumwiza ariko nugupfa. oya wipfa wowe nyizera nzabikora neza. Erega ndi kubona mufite ubwoba sinzi ikibazo mufite. Ubwoba reka reka nawe kondisiyo nguhaye Njyewe. yego niyo kwicara mu ngeni utitaye aho aturuka utitaye ku byo afite kamwica akajya mu mubare w'abapfuye. Si ubona uriya musore baberanye Nyamwica. uretse kumbeshya ubona uriya musore baberanye ntabwo baberanye pe ahubwo uzi ko biramutse biriye agapfa kubera ko ari musaza wanjye namwisikoroka akakugira umugore.
cyane rwose. ibyo nabyo ni ibintu byoroshye umve ni utuntu twanjye. Wowe wibivuga gutyo gusa bishyire mu bikorwa mbibone ubundi nkwereke icyo ngukorera mwana. Ejo azabikora ugire ikibazo. ariko njyewe mbabaza akabazo hagati aho. ubundi ko numva abantu uko turi hano twese utaza kuba kidobye. oya ntabwo rwose naba kidobye. ahubwo nashaka kubabaza mwe musanzwe koko ibyo bintu mubikora bya nyabyo cyangwa n'uyu muntu nabyo twa dusanzwe dukora ngo usubize. mwacaga mwicaga twihitiraga. tugize ubwoba nzabafasha nta kibazo nahise ko nishe nyamara uru Rwanda ruzabivuga. oya ni ukuri Nanjye kujya mbona uyu muntu nyamaze azabivuga pe. ntabwo nabivuga ko mbona nabivuga nubivuga nawe no gucaga akantu subize mukagacaho nanjye kakagwa hasi kakagenda karegarega rero kambabwiza ukuri ushobora kuba uzi uwo muri gukina nawe utamuzi. uzibeshye birengaho n'ururimi rwawe nirwo akagombye kumenya. njyewe binacitse nkabivuga ntabwo naza ngo nkubwire ko ibyo bintu nabivuze yakarate ngo iki bizagucika Bizagucika. bizabivuga none yari umuntu pe. Oya mwihorera Ahubwo bizagucike gake cyane uzareba ikubaho noneho. none se mbivuze uhaze ubuzima bwawe. oya Oya uhaze ubuzima bwawe. nyine ni urugero uhaze ubuzima bwawe. oya uzibeshye. nyine njye ni urugero nandi kubaha ndakubwiye ngo uzibeshye. mbivuze mwaza simbikubwira wabibwirwa n'iki kaza subimubwire ariko nyine ntabwo nabivuga nyine nta agaciro munyizere uwo musore se w'ubwanwa avuga ubusa yegora umuntu w'umusore w'ubwanwa avuga ubusa hari igihe mvuye nzayikura. ubu ngubu rero mwarebye mubona ni ngiye musore w'inshuti yawe muziranye wumva nyine washyira mu politiki gusa ndabyemera kuko ndanabikora ariko ngiye nzakenera uduceri nkagukemurira ibintu nubwo ndi inshuti yawe ariko nta amafaranga ntabwo ari icyabuze ariko nta kibazo nenda nakuye ko ngenda nabuze amafaranga yo kugura. ahantu uko bimeze niba rero haje n'ibintu by'ibiceri ibiceri birahari byinshi birahari cyane ibiceri binsezeranye ibiceri birahari niba hajemo n'ibiceri nzamwicana na nyirakuru wowe usabwa kunyereka umurambo. nanjye nkumushaka ari muzima nkamubona ari muzima uzamuzana ari umurambo. ok nta kibazo ngiye rwose nzabyitaho kuri kwima njyewe narishe ukuntu wambaye neza gusa njye ndica iyo abagabo bikaga n'ibanga ntasara umuntu mbibwiye sawa cyakora uwo muntu ngiye ngiye kumwica ntanabimubwira uvuga ati ngiye ngiye kukwica namubwira n'ikintu ngiye kumuhora n'ibyo ngibyo ariko nkamwica nyine oya narasa nabanje umuntu nta bwenge afite azabivuga neza. Singana uzabivuga. Mwitegure gufungwa akababayeho. ariko niba mukubaya njyewe arakababwira namwe ukumva njyewe ibyo bintu byayo zabakinyira bavuga njyewe mumvanemo noneho mupange ibintu byayo wowe ni ukukwica wowe ni njyewe ntabwo ukukwica nabyumvishe noneho ibyo nta nubwo nabyumvishe mwavuze Ntabwo wabyumvise. njyewe nta nubwo ndi hano Paka wabyemeye. azabivuga. byanditse Ese umuntu uri kutwihakana urumva atazabivuga? ok nabyemeye nta kibazo noneho tuworoherane nta kiruta gushima ndabashimiye mwanteze amatwi n'ibyo nashakaga kubabwira ndakeka tubigezeho sibyo. ariko ibanga rikaguma he muri twebwe ubundi ibanga ni irya babiri ibanga ni irya babiri ibanga ni iry'umuntu ku giti cye wowe ibanga ryawe uzarigumane nanjye iryanjye ndigumane none se ko tubiziranye duhagaze nko ku ruhande tukabiganira nta kibazo Muganira se. muganira iki ibyo byanavuye wa mugani tubyihorere ijambo ni iryo wa mugani hanyuma rero ndumva hakurikiyeho gutaha dore buranije. niba gahunda yo gutaha sawa nahe reka nkubwire nimba ari ukugenda ube wumvishe inshingano zawe kiriya mubundi Azabivuga. Azibeshya bivuga. Murebe buriya yabivuze kabaye. kanjye nitahire ubwo mube Sawa nyine ntacyo kakwigendera ubwo. Gahunda niyo ngiyo nta bindi. shangazi ko njye nimba bariya ntarizeye ubwo nibabivuga bizagenda bibi. ariko siko nako ngakora agatekerezo ariko reka dufate ko batazatuvamo kadupfe kubizera nta kundi nyine nta yandi mahitamo.
nese wakorwa iki kintu nta kibazo. ese mama ko nawe nagwize mu rugo nakubuze aba nayo njana nkagusanga hano ni mu rugo hari abantu twaganiraga. ni ibiki se mwaganiraga nimba bitari ibanga? hari umwanzuro wamfashaga gufata kandi numva hageze ibijyanye n'ibiki? na bya bindi nawe ibi byo kwica wa wundi ufite ingerati ndabigurisha ariko akumiro karagwira nawe utangiye kuba umwicanyi mama igihe byazakugaruka mubwire warwana we ndakwiyamye winyinjirira muri gahunda sinzi iyo wiriwe yego wasanga ikibazo n'uyu mwana muri kumushyiramo. ibi byose ndi gukorera ubu uno rero genda gake ntabwo uzi ukuntu umukino watangiye. ibyo bintu si sawa reka nigende genda nawe n'uguhamagaye ingaruka uzazibona n'izindi zawe nawe zizakuzaho ko rureba